Imbécile, uri imbécile ni cyane. Amafaranga ngo tutatumenyera amazi. Tugerageze twagiye kuri iki kiratu. Pfukama wowe, pfukama, ariko aho uciriritse tumenyera ntabwo kituzi. Wamuretse ukamfataga. Mwebwe muzagwa hano. Fata amaboko muri nyina buriya. Icara hasi, icara hasi. Ujya kurana akangaka kaza. Ushaka ngo muzane. Tuzakereka. Mujyane muzagwa. Tugende wowe nsabire umugeni birangire. Tugende wowe nsabire umugeni birangire, wowe gusa tuzagaruka, tuzagaruka, tuzagaruka. Ubundi jya wihangana, papa. Kuko wicaye ku ntebe nziza ari byiza gusa. Intebe nziza si kuri ngakujya wajyana iyo navana mu ijoro ryanjye, wowe wari uzajyamo sha. Umwubahe. Yubaha nyine. Ahubwo icyo gitomati ngo ni isukari kiri. Itomati se urabikora nawe yakumvira uretse sha. Ahubwo se ikurwa rwose twarukabye nkabura n'abantu bati kanyikira ku mayange cya gikorwa mansera gikonge cya muhungu wa. Muraho, muraho. Urabona yacumba yacu akasha kanyana ntabwo gatera imigeri, kanyana gashobora kuba gatera imigeri. Uno kaziritse kaguma mu ruhongore. Ah. Mfasha shabuze. Mwana uramenye, uramenye. Rwa mu mwana sha. Uzaze kuza kureba neza. Akasi icyana cyawe kitajya kimobera njyewe. Oya. Ariko se gito. Raka, icara hano. Ubaye imbwa se akanya, muhungu wa. Nabivuga. Uriya muhungu wanjye ubundi kugira ngo ukine kingana gutya byose ninjye uba waragiye nka diforoma nkagera hasi hejuru cyanyaraga ku buriri. Akantu katari keza. Umurani. Asikomeza kwa nyakuriza gutya umunyawe. Nimutwabonyeragaho akambeshya. Mama yaraduka. Gusa nawe ugiye kuryama icyo cyo ngo ni icyanjye. Reka chéri wanjye ndamwizera cyane, nabyemera. Yesa nkunda. Chéri wawe wigeze uhura nawe akarengeje kumukwega? Ariko buriya niba waramuzaniye niwe. Ariko si ubundi cyakuba kirekire. Muzemeze kuzamwirongorera. Jya mwirongora wacana. Mwese wazigiteretse. Kaje ninjya kuse yanjye. Ahubwo reka nkubwire, bwira cyaswa kuko turi kwihutana tujya kumanza igisoza kitumye haruguru tumaze kumara cyaswa kwa kizi. Papa araje. Icyo kiri ku ninzu kuko hari umurenzi umenyereye. Oya rwose araje, araje muzehe, araje. Araje se nzategeza ageze ryari? Araje. Uyu niwe papa wawe? Oya, niwe papa wanjye rwose. Turamukunda cyane. Uzi ukuntu Mbega papa wawe mwiza! Kamera, suhuza umusaza mugenzi wawe, suhuza umusaza mugenzi wawe. Papa niba suhuza umusaza mugenzi wawe. Ibisaza ntabwo aribyo duhura hano. Iyi mbese duhuye nayo. Izigera bambwira ngo murakundana. Ibi bigoryi. Akurunga ufite ibigoryi. Uziko byabinjije ahantu. Uriya nawe surabyemera cyangwa se cyarasaza gusa ntabwo gisubiza amaguru ikintu kiza kimwe hano. Wasanga n'amafaranga nanjye kubagura icyo kunywa nanjye ngo nizaba ko basima. Abazima. Amafaranga nari ntwaye. Namuretse mu ngobyi. Are you playing? What type of playing is this? Haguruka, haguruka, mungu babagurutse, mungu babagurutse. Papa. Mungu babagurutse. Oya mungu wa urabyemeye mwicare. Mungu babagurutse. Muzehe, icara. Babagurutse mungu wa. Twumvikane. Papa, papa wambabariye. Akasiko dukomeze wazanye wazanye mama wawe kandi tuganira nawe. Wagira ngo ubwo uremeye ngo njye bankubite mwana wa urangi wawuze bankubite. Naremeye mukaza none bankubitire muri uru rugo. Bakazana mu ngo. None se kuki bankubitira mu rugo? Oya papa, mbabarira rwose. Wikundira umukunzi papa, oya, oya, oya. Badukubise igiboke. Oya papa. Oya papa. Wicare hasi. Playing? What type of playing is this? Urabyemeye nicare hasi? Wicare hasi, niba mushaka umugeni wicare hasi, niba mushaka umugeni wicare hasi. Umva rero, kugira ngo twumvikane neza nawe ucara hasi. Uriya ko twita ako sinesi cyane. Icyo ni igihugu cyanjye hano se cyicaye. Ako se ko mbona mwese mungana? Tungana se. So washatse nyoko mfite imyaka ingana? Yaramuhohoteye. Niko yambwiye. Yo nawe ucara hasi tuvugane. Njye nicara hasi. Ntabwo nabareka ariko. Narakubwiye ngo Wajya kwicara? reka. Niba mwaza kwicara mwumvire mu Papa, oya, oya, oya. Ariko Oya, urabizi, sigaho. Nimba mushaka nawe ceceka. Ni uko mbaye nshaka umugeni Hano none nta wakumva nicaye kano kanya. Nta jambo ufite. Ariko nawe umenye ko unsuzuguje. Wicara hasi. Akanya uransuzuguje, ndabikora. Icara nimba ushaka umugeni. Icara. Icara nimba mushaka. Hasi kuko icara waduha umugeni tukagenda. Mwatuza nkabanza nkababwiriza y'umukobwa wawe. Yego banyakuba aceceka Ibageza ni iki? Buri muri bande, mwitwa bande? Yewe. Muturuka he? Iwanyu ni he? Isibo iwanyu ni he? Nabo ku mudugudu Uretse nta mwana wivuga, nta sura avuga. Ibi mbese ugiye kwibwa ibyacu byose byose byose, ugiye kubishyiraho ubivuga ku karubanda. Mba mudashaka umugeni. Reka reka mubwitwara. Ushaka- Twarari bunyabutobo, ndakubwira byose. Ugiye kubivuga ko wakireze. Uri umwana hejuru y'umunyabutobo. Uraje ubwe mwanjye ngira nta Tuza, wawe. tuza. Uraje ubivuge nabyo. Tuza ngavuge, nasoza nawe uravuga. Nanjye ndavuga. Ngavuga sha. Aradusuzuga, ariko nta kundi ivuga, nta kundi. Reka, iyo ushaka kubimbwa ubayo tone tugenda. Ahubwo si urabona turibwa cyangwa turi hasi y'imbwa Naza. turi Ntabwo se buri bibwana nabyo. Ntiwabona ikibwana yagisekuza mwere. Ibyo nibyo navuze. Indufata. We, turi kuvuga ngo yambwiye mu gikari itabajya. Mugire vuba. Mugire vuba, muri kunyereza ko mfite gahunda nyinshi. Yewe, bituma komedi. Nkaba nshaka icyuki cyako kimeze neza. Umukobwa se kuko kumubona ko ari ibintu bikaze. Birakaze cyane. Ni ukwenga ibitoki se cyangwa Siko mbona kimufata nkaho nacyo kimukunda. Ubundi mufite iki? ni umwana nawe. Umwana wanjye se Ahubwo icyo ni mama ntamukorera. w'umwana ari, mama w'umwana ari. Umwana wanjye nta kintu ntamukorera. Muze, ntabwo ngiye gutwereka nyina w'umwana nasigara kuri se. Uwo nyine ibyo ntabwo Kikaba bibareba. cyagusiga amahoro. Uwo nyine ibyo ntabwo bibareba mu Kikaba kibuga. gifura umukobwa wacyo gutya. Urumva neza? Uzi ko ari byo. Ngo nguki? Nagira ngo icyo Turi akora kuvuga, cyose. uraduca inkwano zingahe? Umukobwa wanjye yize kaminuza. Muri mwari mwiza. Kaminuza yazize ab'iwanyu, bivuze ngo azazisiga iwanyu. Twebwe azana n'ibya kaminuza bireke, azazisiga Yazize ngo yazize abaye yazize abiwanjye. Ab'iwawe nyine agomba kuzisiga iwawe. Kuko azaza gusa gushaka umwana, nta kaminuza dushaka. Ushaka umwana cyangwa ushaka kaminuza? Njyewe nshaka umwana, ariko kaminuza bayinyumuramo bakamugusha. Nose ubwo ndamukora mu bwonko. Mwese aho mwese atwaye igiporoporo. Ahubwo se ngo igiporoporo cyane igifuniko. Ni igifuniko nyine, niyo mpamvu yari kubabwira ngo umwana wanjye yize kaminuza. Umwana umwana ndabacyasize imba murazibona. Muze, na nyakubahwa nakungura agatekerezo. Ntabwo nafata ibitabo byose yasomye byose yamize, ukamujyana mu nzu ukabinyomoramo ukaduha umukobwa. Nyir'ubwo nibwo bwonko naba nkuyemo. Ese ubwonko ni ibitabo? Ibyo bitabo arabisoma bikajya mu Icyo bwonko. kizanye ntabwo twakirisha ku rugo, urumva cyaba ari ikintu cyarwaba ari uruntu. Ibyo rero ibyo mureka kunsesereza ku mukobwa. Twe twakunze umukobwa. Wanjye Nako umuhungu wanjye akunze umukobwa, akunda n'ibimurimo. Ubuzima umukobwa kugira ngo byari ukuntu byamvunye. Byarakubuze. Amezi 8. Muze, ubwo uradukorera. Gaburira nyina mukorera ibyo mashaye. Ahubwo si igikorwa cyuzuye mwana. Bamukoraga meshaje. Ibaze. Amezi 8. Cyagukira amezi 8. Amezi 18. Ni akamasa. Amezi 18. Uzi ko Igikorwa Bivuze ko havutsemo abantu cyavugiye mu babiri. igikorwa cyavugiye mu uzi ko Amezi 18 yavutse ari mukuru cyane. Uzi ko yagiye kuvoma ari mu Ubwo nyine umwana Boss, boss, umunyu washize n'amakara yashize. Ni iki kigori nk'ubu kigiye kubona icyana. Ubwo nyine N'amazi. mbari mwasubiye mu gipangu. Nabo ni abakene, niyo byatwemera ahubwo dushaka kudukirira. Ahubwo mukene. reka nkubwire. We mukene. Muze, ubu reka. Umukobwa wanjye uko ari umukene. Ni umusaza. Ibyo namugabo kugira ngo Okay, ibyo tugezemo bivugwa n'abasaza bagenzi bawe. Mvugane n'iki gisaza uri kidozi umugeni twitahire. Ahubwo se ntabwo mwaduhaye? Uyu mugeni wanyu mwana mwatwaye ijabo, urabona twemeye turicara twebwe Ariko uko dushaka. Ndabahereza umugeni ku ndetse nabamere. Wowe wambwiye hajya ngo bepfitamo iki? Ni igituma komedi. Njye nifuza kumva icyuki nkagipapara. Nka wowe. Njyewe se ntabwo undeba, ni muzehe Kanyende. Uriswa. Njye ndi se w'iki cyana. Uriswa wawe. Uyu ni umwana wanjye. Ni siko Papa yafashe mama ku ngufu, bambyara ndi umusaza. Wihangane. Ariko uraduha umugeni. Umugeni sinzi nimba ndamuha. Umugeni se utamudoye Ariko tumaze Ariko habura iki? harabura iki Ariko mudozi? si ubundi mufite inkwano. Umwana se gusa urumva twazisema ko turazifata. Umukobwa wanjye ndashaka inka. Asha tusatera amagi anyara fantase kokasi. Ahubwo se ni Nawe arabyemera. uruganda rwa Nili afite amazi. Ziriya mboga tworoye mu nzu ntiziraza guhereza kino gikorwa cyiwe nose uzajya. Icyo kigoryi. Hariya dufite za yorote mu nzu zacu, nizo zakibagana nacyo niba kidashaka uzajya. Yorote ni ibiki? Ariko N'imbeba z'uyu mwana zo yazanye Izo n'ibisubizo. mbere zo mushaka kunzanira se? Uzi ibyo bafite? Nizo mushaka kunzanira? Hari ifite umurizo ungana nk'iyi. Nyine nizo mushaka kunzanira. Nose ubu tuzamuka iki? Inka tworoye zingahe? Okay, nta kibazo na tudatinze, niba ari ikibazo cy'inka hari umushumba duturanye nawe, tuzaramisha tuzikuzanire nyine nibaza gufatira. Azadutiza inka tuzimuzanire. Niba azamufatira murebe. Nizere ko mutazaziba. Tuziba icyo batubwiye ngo ni umushumba uzaziduha. Tuzazitira Ni tuzikuzanire. umushumba uzaziduha. N'imiga muzaziba. Twavuze ngo mucomoke. Twavuze ko tuzazitura umushumba, twavuze ko tuzazira. Njye ndashaka inka. Asubira dose umukobwa cyangwa umuduha. Umukobwa nawe ayimuzana imana. Hakundi ikigabo kizamwigirira ra. Inkwano se ziri Hanyuma urugo rwanjye se? Inkwano zirese turazizana gute? Uza. Reka muze, reka tugikemure. Chérie, urankunda? Ndagukunda cyane. Ese wumva? Ukorana n'iki kiraro? Abana barakundana, reka abana bibanire. Ikirara ni so na so. Numva rero kugira ngo abana bacu kugira ngo Nawe urabyemera? Kugira ngo twumvikane mutuze, murabizi ko mwambangamiye, turaharanira twahuye murambangamiye. Ariko nawe watwumenyeye buriya Yego, kubamenyera. Iyo menya Ariko ntabwo mwari muzi ko musaze mu santere yo mu rugo. Santere y'iwanyu hanazo twari turi buyara iwanyu, ubundi inkoko yose yageze iw'abandi biriya. Ishaka umukara. Kugira ngo twumvikane, kadutere kuri iyi nkuru. Inkoni se niyo ushaka, niyo mwana ugacyakunze inkoni. Dufate umukobwa twigendere, fata umukobwa tugende, mwana we. Kandi ntabwo mwagenda gusa n'abakubise ngo imitongeri babe. Witongere. Wakubita Ntabwo papa. mwagenda n'abakubise ngo mwansubize. Ah, urabona ko twatamenye. Oya oya, yo nta muhano papa. Papa. None uremera kwiga kugira ngo ureme badukubite kugira ngo utware umukobwa? Ahubwo uradukubita zingahe? Wese ni inkoni. Urabizi ebyiri, umwana wanjye niwe ukunda umukobwa. Izi mu ngurube zanjye urabona ntabwo nzazivuga njye tuzungwe umukobwa umusaza mugenzi wanjye atuzugure njya nkubita. Nkubise umwana isahari nansuzuguye se? Nicyo niyo mpamvu mvuga ngo mukubita izinda, iz'umugongo, iz'amatwi, usubire gukubita mu kanwa. Turazigabana kuko na papa yaje kuvura. Muryame hasi, njye ntabwo. Aryame hasi cyangwa turyame hasi? Sinamubuza. Muryame hasi. Sinamubuza kuri kumva. Sinamubuza kuri kumva umuntu ariko kumukoraho. Muryame hasi. Ahubwo se utarebye niyo Ndavuze ngo muryame hasi. Ako. Niba mudashaka Turyame hasi kuko niba mudashaka mugende. Oya. Mugende. Papa, oya oya, papa, yo nta muhano rwose. Papa, oya. Baduha umukobwa. Mwana, urabyemeye turyame hasi? Ndavuze ngo muryame hasi. Mugenge. Ryama hasi. Ntabwo. Ariko Bojya ruguru. njyewe natakuzaniye umukobwa. Njyenyine. Ngiye kubakubita cyangwa Njyame mwana, nemere njyame. Muryame hasi. Baguhe nyoko ngiye kugira ngo Uvuga ngo bame mama wawe wanjye, dore yuko usigaye unsuzugwa muri iyi minsi. Eh, cyane aho nsuzuye ko umwana namubyaye. Umva. Namubyaye yarambuye. Nyakobukwe umukundi kwaremye. Umwana yarambuye. Atazaca n'inyuma. Nyokobukwe ni- Ndabizi. Nyokobukwe ni Ntabwo. Ariko mwana, urabizi nanjye igikorwa cyawe nikigera mu rugo nzakwereka ibyo nzikorera. Ukubita umukobwa wanjye se? Njyewe mvuze ngo igihugu Apfa cyawe kumbwira ngo Umva, nyokobukwe. Apfa kuba akivanye ibirenge iwanyu. Ntabwo nyokobukwe ni Ntabwo mbizi. Iyi ni sombe bukwe, iyi ni sombe bukwe. Wajya amafaranga. Buri wese yamukubita inkoni ebyiri. Kiriya gikorwa kigera mu rugo. Buri wese ni inkoni ebyiri, mutuze. Izi nizo nkwano. Njyewe ni imwe. Umva. None batumye inka eshatu, nawe inka ziri Asa inka wazo cyangwa ngo usazana umushumba. Inka eshatu, buri inka ni inkoni. Inka ni inkoni. Buri nka ni inkoni, izo nkwano. Ntabwo kuretse. Ujya gukubita ibigega cyangwa ujya gukubita abantu? Ndavuze ngo muryame. Wakubise gato ukorohera umukobwa wawe zambura nawe. Umukobwa wanjye se? Wakubise igigega. Ahubwo akambwira Azi gutanga utubizu. Ahubwo akambwira mbese urambaza umukobwa wanjye ibyo. Ntanaryamye. Ibizu ni iki? Ibizu ni iki mu Kinyarwanda? Ikibizu. Ushatse kuvuga iki? Ni ukurira igiti. Ryama hasi. Bakubwira gutwara umukobwa wawe amata. Ubwo gukubita kabiri. Zikiri kuryana. Ryama, muryame hasi sha. Ubwo muryame hasi, muryame hasi, muryame hasi turebe cyaswa nicyo gisigaye. Umukubita. Cyaswa nicyo gisigaye, nicyo gisigaye nyanagiye. Sigarana iyo nkobwa ya muhungu. Uriya ni iswa cyangwa mutindi? N'uwanjye. Mwaryama hasi, nabonye ko twari imwe. Ryama hasi. Ryama hasi. Urankubita zingahe? Twe nenda mukubita eshatu, mukuse byarirukanka kuza ari ndani mwana ugiye gutwara umukobwa. Umukobwa arimo zahabu se? Wanze kuryama hasi se? None se umukubita? Maze kuryama hasi taha. Ntajyanye. Ntukongere gusuzugura umuntu wowe nawe mu muhanda. Ntabwo nzajya nkubaha. Ntukongere gusuzugura. Urankubita zingahe? Hasigaye ebyiri. Ebyiri. Oya, nkavuga nyimwe. Ndavuze ngo ni ebyiri. Iki? Ebyiri ntabwo uzemera. Uvuga ngo Nimutemera ebyiri taha. Iki? Ngiye gukubita ku buryo utazongera gusuzugura umuntu wowe nawe mu muhanda. Ariko gusuzugura ntabwo ari ibyanjye. Nawe ukazwa ikigoryi cyawe. Kandi wese ikigo cyari umukobwa wawe. Umukobwa wanjye nyine mutwara. Ubu uramwizeye? Yemeje gutwara. Umukobwa uramwizeye? Wabonye ngo ni mu ruswa. Ihangane rwose. Ntabyo kwihangana. Basi, ihangane. Oya. Muvana mugende, simuje. Ukunda kubona kari kwa kera. Simubonye umukobwa. Oya, uretse tukugenda. Umva mudahuze. Ndakukubise, ndaguhaniye. Ihangane rwose, ihangane chéri wanjye, ihangane. Byihorera. Mwamuza. Kuko papa ubu Mugende, mugende. Muze ukaza kunkubita, akuza mukubita kamera.